Oye, no me dice nada, no me dice nada. Bara buze. Ati bara shaja la fuzi. Atari ko atira mfuyi. Ati mfuyi nkazi nyazo. Ati nga musika ine mwese ma utakija maraze haya. Aba nyamoko alipo basika ya wala ugunje libasa. Warufu zinkoko, kera ganti mwaji mkoko? Tibazi nje nize nyama zake zaziribwa mu banyamurenge ke abagabo niho bagize ihene abagore bakabize umuzungu agakuri gitaka ati dore hari mu myaka umuzungu aravuga ngo agiye kubaha ikibiri utwara ikira iri aho parata nari umwana ubwo ngubwo nyine nari umwana mutoya ariko umwana ubona baragenda bubaka inkambi mu mukumba umuzungu abaza akabari kabari se barwegereza atese ukunze iki kibira ngiy'abanyarwanda twari tuvuga abanyarwanda ati kibaki babaze undi ngo ni karindi shima tukambo watwarage iremera murabikunze ko tukibahereza ati mukibahereza uragutwara impyisi babajije gishari ese bamarekani umubembe witunge nawe nawe arakaye ati mukibahereza uwo muzungu yari umubirigi abazungu babiri abazungu bavuga ko yabo ku gitanda abazungu babiri agenda nabo bamega uvuye muri buvira n'uwiremera n'uwitomba batatu baje bari akandi amashuri ntayarahari njyewe nagiye iminsi itatu ariko ngenda ndi mukuru njya ahitwa mu Ruhemba hari muri 47 bakaza bambwira ngo nkwiye gutanga umusoro w'i leta ndi umugamugara gutya ariko hariho abandi bigaga b'abanyamurenge bari bakiri bake w'abarundi so twongeye kubaramutsa abakunzi b'Imuhira Studio turabashimiye mwebwe mwese mumaze gukora subscribe kuri chaine yacu namwe mutarayikora turabasaba kugira ngo muyikore nkuko mubibona uyu munsi twatembereye mu ntara ya Ruyigi aho bakunze kwita ibwagiriza twaje gushaka abasaza b'abanyamurenge n'abakecuru bacu kugira ngo batugezeho amateka n'imico ya kinyamurenge kuri uyu munsi ko murabibona imbere ya kamera yacu dufiteho ko murabona umusaza araza kutwibwira n'umukecuru reka dutangire isuku ngahe twibwire izina ryanjye nitwa Gihinda Matias Gihinda Matias ukaba umuki umusinzi twibwire neza nyine kinyamurenge nkuko baza bibwirana mu kinyamurenge n'umukwe w'abaki zose nyine urabitubwira umukwe w'abanya byinshi ese hajya ni umwuzukuru ukaba umwishwa w'abaki umwishwa w'abanya byinshi umukwe w'abanya byinshi Kabisa kabisa hanyuma mukecu ngahe twibwire nawe uratwibwira mu kinyamurenge izina uratubwira izina umurara wawe nimba ari umwishwa nimba ari umwuzukuru gatwe ntabyo tuzi b'abadogo urakoze cyane nanjye ndi umunyabyinshi hanyuma suku wose ni umugore wawe
hanyuma uyu munsi twaje kubasura twaje kubabaza no kuganira namwe kugira ngo mutuganirire hejuru y'imico y'abanyamurenge hejuru y'ukuntu mwari mubanya abanyamurenge igihe cya kera ariko tutaraja kure mwari mutuye hehe muri Kongo uyu namushatse muri 55 tubatizwa muri 55 wamushakiye uba hehe wamushatse Ibubembe hanyuma iwe yaba hehe wamukuye wamukuye Ibubembe mwari mubana muri make ni sawa kabisa hanyuma turaza nyine muraza kutuganirira kuntu mwari mubanya cyane ibihe bya kera abanyamurenge kuntu mwari mubayeho mubanye mu muhana n'abandi bitandukanye nuko ubu nyine tubanye kuko ubu nyine twamaze gufata imico y'abandi n'abana b'ubu bari gukura batazi imico batazi cyane cyane tuba tugenda twumva amateka y'abanyamurenge ngo bari babanye neza nta warazindukaga winjira mu nzu bakakwakiriza amata aho kuguha amazi yo kunywa ariko ubu ngubu urashobora kuzinduka ukagenda ahantu amata ukayagura aho kuvuga ngo bayakwakirize bayaguheze washa gusaba amata cyangwa n'amazi uza ugenda n'ahantu amazi bakakubwira ngo barayagurisha urayagura turashaka mutubwire ukuntu mwakuze abanyamurenge mubanye mu muhana mubayeho mwari mubayeho gute abanyamurenge ukuntu twari tubayeho ni ukuri noneho wasangaga inka ikamukukamika bakanywa bagafungura nyine bamara gufungura ariko bagasiga amata y'urugo kuvuga umushyitsi w'amata bakagwa mu rugo ikibazo bakayamuhereza nyine akanywa utayafite nyine urabizi nawe utayafite ntacyo ntacyo ariko yafite kandi uwakamaga inkimi yayisangiraga n'abandi kwari ugutizanya amata kwari ugutizanya amata abari imwe nyine ahubwo abana nanone bamwe bakareka mu mugoroba abandi bakareka mu ijoro hanyuma se amashuri mwiga gute igihe cya kera amashuri ntayari ahari njyewe nagiye iminsi itatu ariko ngenda ndi mukuru njya ahitwa mu Ruhemba hari muri 47 bakaza bambwira ngo nkwiye gutanga umusoro w'i leta ndi umugabo ungana gutya kugira ngo wige ngo utange umusoro nkwiye kurambura ntakwiye kuwitsinda amasomo atangira ukiri muto batari kuba buri mukuru ntiyari mukuru koko ariko hariho abandi bigaga b'abanyamurenge bari bakiri bake icyo gihe kuko twajyaga twumva nza kwiga n'indakandi w'abarundi indakandi i Remera ni kera niwe wigaga icyo gihe wigaga i Remera ariko ubwo ngubwo njyewe ngumare gushyika nagiye iminsi itatu barantuka umwana w'umunyarwanda akwiye kujya mu masomo y'indi utiyonka yaso ubwite kirute ingana igiki nawe nuko mukecu ntiwize nawe nka nanjye sinize no muri kwanza ntimwagezemo imico ya kera yari myiza itandukanye n'iy'iki twebwe twabagaho mukaba muraturanye ndetse uri ubundi bwoko naje ndi ubundi bwoko ariko simba ariko uri ubundi bwoko twebwe nk'ababyeyi umubyeyi umwe yagenda rero ugakora ukagaburira abana bose ndetse abana ukabatoya ukabatora bose ku ibigo bose ariho hamwe n'umwana wawe ukabasiga aho mwakamyeho kimwe ukavuga ngo muriya tutwonywa amata ngo muriya bisa
bakaratiza yaba imwari imwe kamanizo ndakayika mu gitondo kugira ngo abantu timumwishuze oya timumwishuzaga ubu ari ukuba muri kurahengura abana nabawe mwese nuko niko twebwe twaje gutuje aho baba ukubesheje imyaka wanatejeje ukamuhereza baba watesa imboga ukambwira uwayo umushyitsi yaza yinjira muri aho abona nta bintu bafite byo kugaburira umushyitsi we ukarengeza nta bintu ushaka ukaza kugaburira umushyitsi mbabaze aka kabazo ko nza numva umugabo witwa Karuciye muba mumuzi mwarabanye ngaba ngo utubwiraho ukuntu wari umuzi Karuciye Karuciye ise ni muriri nyina ni Nyiramutana umukobwa w'abasinzira muriri akaba umunyabyinshi nuko ubundi twari dutuye imbere y'imifureke twari dutuye ahantu hitwa mu rubwebwe ni mu rubwebwe ni amaja he ni rugufi za rurambo imifureke yari itarambo turatura na Karuciye yagiraga abashiki be babiri yakubashyira amateka ntiyakubashyira mudende rwose ntacyo nuko turahuga akagira umukobwa wabega umugore wiwe umugore wiwe ajya kwaho kandi nawe aragenda n'abakane utubwiraho nk'amateka yiwe ya Karuciye wewe umwabana ya Karuciye icyo mbwiraga yaratarabaga nawe ikamutora yari ari muto yari umusore yari agishyutse nawe imbaye kandi ni we wowe yavugaga none twabaye icyo gihe twabaye icyo gihe ayandi nsina we yamenyaga abantu bagende mu bibiri icyo gihe abantu batagenda mu bibiri mwari mungana ariko yari akuruta nta dusha cyangwa se udutendo nza numva yavuze biriya bintu bazamuvugaho nibyo ari amagambo yakaza avuga ngo tubwira nkamwe wibuka nk'amagambo yoba yaravuze Karuciye uba wibuka nza numva ngo yigeze namwumvisheho baravuze ati barashaje arapfuye ati ariko ati naho mpfuye ati mpfuye inkazi nyazo ati ngaha musigaye nyine mwese mutakigira mwarazihaye abanyamoko ariko basigaye barabugunge rwose icyo ni ishanumbe tuba twumva ngo yigeze kuvuga ngo abagabo ngo bahombye ngo nabohereje abana babo ku masomo ngo nabo abagabo batahombye ngo nabikoresha abana babo ibikuba ibaragiye ngo nibo bagabo dufite ubunyine niho basigaye iriya icyo gihe amasomo yaraje yarahari ariko bamara gushyika bakasansibiriza abana kujya ku masomo ababyeyi bakanga akaba yakubita ikimasa kiwe akagurira ibitunguwe akagurira wa wundi waje kubashyira umwana abana baragutwe ariko amasomo yaraje bakaba bavuga ngo umwana ngo agiye kurya inkoko ngo bagiye ku masomo ngo bagiye kurya inkoko bakaba bavuga ko basoma agatanga ikimasa akagurira wa mwarimu akazana wa mwana we yari yanditse hanyuma wari ufuze inkoko keraga ntimwajya inkoko ntibazijya ni izihe nyama zakaza ziribwa mu banyamurenge kera abagabo nibo bagize ihene abagore bakabizinga icyo kibindi umuzungu aravuga ngo agiye kubaha ikibira utwara iriya operasi
Mwari mutuye ico gya abanyamurenge bari batuye hariya nyine babage murenge bwazi murenge oyaye babage murenge bagatambi kare haruguru y'abafurera bagahita zagi hane hari akuri gato bakika mu igariki bagakuka bakajya mu gishembe bagakuka no kugataka bakajya no mukavuga bagahikara ku cito kwa muyengeza Murengeza niwo murenge wahekaga mu cito Murengeza wabitira ni ukuvugaga niho hari murenge niho hari y'abantu bazaga bashyikira babiri noneho niho bahekeraga icyo gihe kera ndumva ko bamaze guhakana bamaze guhakana amazungu ati nimwemere iki gihugu kirimo imyaka hazoba imyaka mu mukumba niho yari yagize ikamba baranze umuzungu agakura igitaka ati dore harimo imyaka kwereka bakiga imyaka igitaka nicyo batwereka barebuje ngo bamare guhamuza umuzungu soramaretse asubiyeyo ubwo dusubire inyuma gatoya ni mwebwe mwanze igihugu yari ko abereka ubutaka tubuzera mva kwemera ati kirimo ibyo kurya igitaka kabereka igitaka ati bakangaga asubirayo ariko nyuma muzicuza bari abazungu babiri bari baje baranga bimumare panga ariko icyo gihe nane rutambika aho bari bamaze kujya ububembe na ba maturire jande bawunze bamukubise n'inyuma yashande bamukubise ifirimbo yakubitwa ifirimbo niko kumunye hanyuma intambara za murereza mwari muhari aho ni kuri mahina urumva yahunze murere Ati se babukwa babushumba. Ati za kunyaga za kunyaguza za kubita ngongoro kumenye. Nguganza ganza bihe.
izo zari bikise gande gabari ko mbuga nyabo na ni mbabaza avuze ko azoba kubita n'inkongoro kumenye haye undi mugabo yari umukibongo yari umupfure n'ubya bwa mibirimo undi mugabo ngo ni nokore nawe akabumukene utuye ariko gana none sarwanda abantu b'induza yama bashingura icu na makuru ganatwe tubwire yego bashingura icu matete muri abantu muri ndaso nari kwabwo ngo azobanyaga namwe namwe mukamukomera amashyi nuko ga bagiye ngo ajye gushyika mu bice by'abantu bati ateruta wewe era mu ngabo ati garuka ndarutse ati shati nawe kandi ni umugabo ubwo ni mwana kandi umusukinzo ati ndazo rubuga ngo nza kunyaga uri kuba mukomera amashyi mu bice ga ngo utambwe agize inyana zibiri azijyane kwa mahina gukwa uwo yari agiye gukwa ni mubyara wacu nyagatwa yari yarajyanye natwe bamushengera ugukinga amaboko ye mahina aza akabajyana abanyamunyakazi yari afite ariko ari umupfu rero nuko ateze utanga izi nguje kunkwera izina ryawe twi ndateze inyana zigira amazina ndatewe ariko arabona amazina yazina yafite ubu mpfu rero niwe uri kuvuga ngo ntabwo amazina zigira namubwira amazina yose yaje ndamenya amazina tutarabyara ndatewe ariko arabona zifite amazina amagambo menshi ndatewe yavuga ndati njyewe mbonye umupfani nkesha buke ndati n'ubundi niba kuyinda ngo nirenza munsi nirenza munsi yindi nkesha buke tuba kwari umubwira ngo atarabona indi cyake mwana akubwiye gukinga nuko ngamubwire aratanze ngo niko kwa mpamme ndarahunga icyo gihe yamenye ububembe ahungira ibubembe yama intambirayo sarahungira ibubembe noneho iyo ntambara ya gatorosi muri cumi na kane iyo ya murere iyo ni iyihe yindi yo muri gatoroshi noneho ibitega byashize muri cumi n'umunani bishira byanditseho mu rugomo intambara yazishira zibita by'intambara y'abantu abo ariko bagendaga intambara ikazashize bajya ibubembe babwiye intambara sezikiyane yanjye ngaho ariko bashije ga murere ya murere murere yaje mirongo itandatu na kane nibwo murere yaje itangirira hitwa Remera Remera nyina mu gisagara cy'ubwami yatangiye Remeraga Remera kwa mahina nyina ari Remera n'ubundi ni Remera nyina yo yatangiza na bitari izana bidarira yo wa bitarira bitarira niwe wari mukuru wabaje neza amarantu aya niwe wari kubwami noneho umunsi itangira yatangira i Remera umuntu wabanjije kwica i Remera ni mwene Runyaruka Runyaruka yari umutware nawe akaba na mushiki wa niwe murere yabanje kwica wari umwana w'umukobwa yari mwiza cyane w'inzobe mwiza bamutsinda muri wese bamuze cyangwa bamutegurarira ahitira muri wese bamusangamo bari mu bamushyikira none murere hari icyo yari batwaye nk'abaturage mwebwe noneho ga
naho yendeye iramanuka irika mu mushashi akabyama byari bihari bafondi cyane akacyita ngo ni menesi naho naho twebwe umutumzi wese akamwita ngo ni penepe umutumzi wese akamwita ngo ni penepe baramanuka intambara ya mitsi mu mushashi randara bukebuke itibukira ibuviya gatwari mu minenge ngo nibuviri agenda bukibuka itararenga kundora isiruka ibaraka irawushoka isiruka ifizi ushika ifizi irazamuka babiri baraza basiruka mu minenge icyo gihe hari umuzungu ngo niriga yagiraga inka zaragaramo z'iminenge yose yaragira inka nyinshi nyinshi cyane izo yari yarazikuye sizariza abanyamurengo uko oya niziba rero azanye isosiyete yawe yabazungu izindi akazigurira hano muri Tanzania inka zajya kuribwa barazirya inka zariza barazimara wamara kuzimara hari yarasigaye inka zine hari igihumbi kwa kanyamizigo urupango rwo hasigara inka zitatu n'imfizi y'urutanga yanganaga n'iyinzu n'iyinzu yari imfizi nini cyane nziza cyane yari imfizi nini irasigara icyo gihe noneho ababembe baraduhindutse baravuga ngo buri rugo rw'umunyamurenge umuntu wese ufite abana ngo azane umusirikare umusirikare wo kurwanira igihugu uko andi mutabazanye ngo muzoba namwe muri ba penepe ba penepe hajya mwavuze ko bari bande noneho ga dutanga turi nko kuko haba igitoro nanjye nababagamo byose izo nka zariwe turakura iminenge tuhatuye turi abasodoro abagiriye batagira imbunda n'inkoni twaje kubabagiriye nyuma bari murere nawe mwari murere bari barabatanze nka ibitoro abahungu 30 b'abanyamurenge twari benshi managa nabo zankazariga ziribwa turashira icyo tuma samvuze n'izo nka zitatu zari zisigaye bakagipangira usore kujya kukibaga kizana mu rupango rwajya kukibaga nijoro kikamenya urupango kikamenya urupango aho uzabaga mu rupango kw'akanyamizigo ari ku rupango rwiwe irundo nyine barya za nka zirashatse iracyaka imaza cy'ubunini bucye baragihiga barabatura barakizana bakizagende ku biro kw'ibinenge ababembe bamaze kugiraga imbunda zihari nyinshi icyo gikora baratubwiye ngo ntituze tukirase dutoyaye turase mugende murase n'ubwo mwakizana bagikubita urusasu rwa mbere bagikubita igipfukamiro hasi kirivuga basaba gukubita urwa kabiri kikubita hasi hajya kikubita kikaza kiroha kuko ikizima baramupanga baragitemagura barabaga igihe bamaze kuko bahaye babaga gutya tunaserutse ababembe baba babiri bavuye kwahira mu rusupepfo baraza ngo bazanye amakuru ngo ifizi waserutse ngo abasirikare ngo ba leta ngo bahaye bajya guhiga mu mbere nyine ngo none tujye kwatakira mutabara bamaze kukibaga bakaza bagabura inyamunwa kakajyana kikafumba kangana bitinda bagitekeye aho mubagiye jya sinabagendamo ndasigara baducagura ngo udusigare gakwibariye ku biro gaho ngaho ngo niwahari ko mwika ari mwika aho ngaho ari ibihe bikoresho mufite se badusigiye imbunda isi zibiri
izindi zose barajyanaga zigiye ku ntambara zabaga zamuze n'amasasu atanu yifite gazagaza n'ufite ikisi ndakuza n'ubundi bwa pwetrande bazaga bwite ngo za pwetrande n'amasasu icumi nuko bagiraga bake baragenda twasubiye turanganya murenge nk'abatandatu twarimo twakumwe n'abasidori gutumira ntitwabaga abakuru twari tunasigaye abandi bari be n'abahungu b'imisoro baragenda n'abandi bahungu b'abanyamurenge rero bose baratabara baragenda barara mu rusuku ubu cyagira ngo cyari barara kuri mugera ngo bakuke kuri mugera bashyirya ku murambi no hano i Kananda rubasaka n'abasore haguye ababembe batagira umubare ugabo bari abasirikare bandi ba leta bakabira kabira yari atarajeho cyane cyangwa hari mu buto ese burya ni hari gasavubu hari kasavubu igihe cya murere ni kasavubu wari uhari cyangwa ni kabira kabira ni ukwindi poro ni gasavubu niwe wari uhari cyangwa niwe wari uhazanye icyama niwe wari uhazanye icyama cy'abajenerali ako gakomanda twabanaga kuri minembwe ngo ni andere kirurenge niko babanjeyeho rwasinye uwo munsi amaze barabica wa umuhungu umwe wacu w'abagororwa unirimbe abo yabapfuyemo hapfuye abantu benshi ababembe ubu ugarutse ngo bushabuke murwaze buseruka mu rugezi ubundi bugaseruka hano mu rugera abandi bagaseruka ari mu rusuku noneho buje bwamara kuza twabagazaga abantu ngo barashize abandi se mwasigaye baroshikara aho bariyeri bakanga kuvuga noneho ga amariga gushyika bagarutse ubu ngubu azakaturemerega kuri bariyeri ngo buke baje kuduhinduka ababeye akagarigaga zarashize baje kuryaga izacu batangira iz'abanyamurenge noneho ngo buke hajya kuza abazungu bari bavuye bari bavuye inganji ku iforoso noneho we wagenze nyamurere igihe yabaye noneho iyo murere yarabaye baraza batangira kurya inzoka zo kwa riga batangiye kurya inzoka zo kwa riga batangira kuguhinduka bakagenda bakica agapita bakica pasiteri bigenze gutyo ingaga zirashize ngo zimare gushira noneho baba biraraganye abantu bose nyine uwo bavuze batafite agati ubwo bakabavuyeho abanyamurenge babateze bigenze gutyo bibaye gutyo turatuye da twagize nk'umwaka muri murere warashize baraduhinduka bamaze kuduhinduka ngo buke bati abantu tubakure mu gihugu abazungu ga barahunze abazungu bose bama bahunga baza hano i Bujumbura abandi baragenda iwabo abandi bashyira iwabo bukeye abahungu b'i Bubembe barabagenzuye babonye abantu nta kirimo abajenosi ntacyo baraka yose yarabaya muhira yarabanayimayi hose ndagira ngo zabukavuye bari bambaye za rurimba ziriya za fizi ubwo ngo buke bw'abana b'i Bubembe barabagenzuye abana bazarize base majambere zo mu Rwandaye barabagenzuye ngo bamare kubagenzura bati ngo aba ngaba bakwisha rwose mureke tujye kuzana abazungu tujye kugarura abazungu mu gihugu baragiye bagize inama hagese majambi tugiye n'abandi bahungu umwe wabagarika undi n'undi ari iruhande rw'abasita baraye bagenzura aho rusa mu minembwe bagiye kubwira abandi bari mu minembwe bati ntabwo twagize inama yo kugira ngo tujye kugarura abazungu
abana barashye baremeshanyije bose twobagara bamutera cyo tuzogenda ijoro twaraye tugenda ngo buce twirwa mu gihuru ngo busure kwira turashyikana mu nyenda none tuzogenda gutwe mpaka duhuruka ibujumbu barahashe barahungu baragarutse baje bagenda barara gutwe mu gihuru barakwitse kwa mbogo barashyitse hano ibujumbu barashyikana ibujumbu barati atuje kugarura atuje kwabwira ko murere yifashe nta bagabo barimo mwataye igihugu ariko nta bagabo nta bagabo bo kurwanya igihugu abazungu ati niko mwabibonye mwabona kuko twogaruka bikatungana bagize gute bati noneho icya mbere mujye kutwereka kwa seba ikirumbi bose batwara umuhe